Tantine. Tantine. Bamubwire. Bite bite. Bite byawe. Byiza. Wampa amazi yo kunywa se. Si urugo ko rukonjera habaye iki? Asante. Aha se ko muri hahindutse ahantu habaye iki? Handitse gute? Amafoto yari yarasi yagiye. Ni mabuja wayakuyeho. Ese ubundi arahari? Yego. Okay. Igendere ntacyo. Bebe. Sheri. Tante yari hanze ari mu nzu. Tanti. Arame. Mundebere niba ari aho hafi. Ndabona yaje. Yampamagaye. Bite se? Se wansubije neza. Nayifite amazi sheri bite se? Niko se amafoto yanjye yari yarakumwe yamanuye se? Yayamanuye ntabwo nayashakaga. Kubera iki se mwayamanuye? Nabonaga atari ngombwa ko abamanitse hariya. Oya. Yazana yashyireho. Ntabwo ari amafoto ashobora kuva hano. Ushobora kukazashaka iki? Bebe se amafoto uyu mwaka hariya n'indi neza. Ntabwo bishoboka. Njyewe nayamanuye. Kubera iki se utashaka? Ntabwo nyashakamo. Ese ifoto bitwaye iki? Shenge ntabwo nzishaka ziriya foto rwose muri salo aha ngaha. Niba uzishaka, shaka ahandi hantu zimanikwa, ariko njye aha ngaha muri salo ntabwo nzishakamo. Bebe ziriya amafoto yanjye uyamanike ndayashaka. Ese ifoto igutwaye iki? Zirasa nabi? Ntabwo ari nziza se? Mwese wowe ahubwo urazishakira iki? Kuki ushaka ko ziba muri salo? Rwa ni urwibutso rwanjye, ntabwo ushaka kuba ntabona amafoto. Yazana uyamanike hariya. Nizere gusa ko utazijugunye. Zirahari cyangwa? Zirahari. Zishyiremo. Nta ndashaka gukaraba nkabanza nkaruhuka. Tanti. Tantine. Karame. Ndamubwira. Twara iki gikapu. Umufuka w'inyuma harimo inkweto za siporo nagize. Mama. Ah, sheri ubona ukureba amafoto ari meza. Yego. Ni meza kabisa. None aka ngaka ko ku munsi aho twari twakoze doti icyo gihe. Twari twambaye bien ku isi. Ariko siko mwenda gusa. Do. Manikare. Ese kutishimye ko umuntu warakaye? Sinkuzi. Iki cyakuba cyakurakaje gutyo? Ntacyo. Nta kibazo mfite. Okay, ngiye gukaraba rero. Nawe ngiye ku isoko. Sawa. Cyangwa nugaruka. Ndagukunda ariko. Ni iki? Ntacyo. Ntacyo biga ntacyo. Tumeze neza. Ese chérie, babe, wateguye itasi imwe uri ntabwo unywa icyayi? Oya, njye ndacyari. Regime imeze neza. Okay. None ikintu kinsesera mu Bon buryo. appétit. Merci. Uva ngo uri kuri regime mu kanya ukagenda ahantu ukarya nk'inkoko yose. Njyewe? Hari undi se turi kumwe? Urambeshye pe. Muri tuwaye kuyaga. Ako shaho bibi nkubwire. Uriya mugore wanjye wa mbere. Dudu yari azi guteka ikintu bita umureti. Njye nakubwiye nta n'umunyu urimo. Umunyu ariko nawushyizemo wenda kereka niba udahagije ariko nawushyizemo. Uri kumva icyo nkubwira? Gusa uko yatekaga umureti nkarya umureti w'amagi 7. Wagera ku isombe. Yatekaga isombe nkayirya icyumweru kuwa mbere kuwa kabiri kuza ku cyumweru. Apana ibi byawe wowe uteka agasombe kari aho ngaho ka feke. Yaramwemeraga bya hatari kabisa ku bintu bijyanye n'imitekere. Kandi ntabwo yigeze yiga guteka. Yari umuntu usanzwe tu, ariko afite ukuboko ko guteka. Yaratekaga hano haje nk'abashyitsi, bamwe bakifuza kurara. Mutamike se? Ngo gatoya? Ko mbona uri kuri se? Ese ko byose wambaye neza ugiye? Arangiye kujya kureba umushuti wanjye ambwiye ko anshaka. Ako ngiye izo sitiri wambaye ntabwo nzikunda. Ibintu by'ibikanzu bimeze gutyo. Wajya wambara utuntu tw'udukora, utumini, utuntu tugufiya. Ni ukuri ntabwo biba bikubereye. Kwambara igikanzu kireshya gutyo. Gusa uri umupadiri, uri umubikira, uri iki? Wagira ngo ni rumbiya. I'm sorry na. Cyo wambara utuntu tukubohoye twiza tugufiya. Kera tukiba ahantu twabaga mbere Kimironko, twaratambukaga mu muhanda abantu bose bagahurura. Dore Rugaba n'umugore we, kubera ukuntu yambaraga utuntu tugufiya. Umuswa yari azi kwambara. Ukabona nyine abantu bose badutangariye bakaduhururira. Ariko wowe ni ibikanzu, utambaye ibikanzu, ukenyeye ibitenge. Umureti wawe ni sawa. Ariko uraburamo akantu gato cyane. Mbaye nka 15 kuri 20. Cyangwa? Oya. Oya. So wagiye urya? Oya. Okay, ndagiye. Sawa. Sawa. Ntabwo shiri. Wowe genda ukubura ibyo bikanzu bireshya gutyo, wagira ngo ni umweyo ukubura umujyi wa Kigali. Wagiye wambara neza. Reba kuri iriya foto, reba hariya, urebe si ukuntu abandi bambara. Wabonye ukuntu abantu bambara? Wajya wambara kuriya. Ibintu birebire birebire. Mbabara nanjye kabisa. Wambabariye. Nanjye mbabarira, sibyo? Umunsi uragenda ujya hehe? Oya, nagiye. Uwo mwanzuro wafashe. Urabanza witekerezeho. Nitekerezeho kandi sinabishatse, ntabwo nitekerejeho. Urabanza witekerezeho ko nawe ntawe uzi icyo ushaka, sibyo? Mbabara nanjye mbanze nyine nitekerezeho. We, ntabwo byashoboka kabisa. Biraza gushoboka. Ntabwo byashoboka. Birashoboka. Ese wambabariye? Nose uragenda ujya hehe koko? Wambabariye, ndakwinginze, wiva mu rugo. Wambabariye koko, nose uragenda Nanjye ujya he? mbabarira kabisa. Ndakwinginze. Njye ndashaka kugira nkitekerezeho, nawe usigare witekerezaho, ubanze umenye icyo uri cyo n'icyo ugomba gukora. Ese ntabwo wakwitekerezaho turi kumwe? Ntabwo bishoboka. Nose ubu ni iki Ntabwo kintu gikomeye bishoboka, nakoze cyatuma utampa mbabarira. imbabazi? Oya, mbabarira kabisa. Ese ubwo uri kumva nta kintu gikomeye wakoze? Ubu se abantu bazumva wahukanye bazavuga ngo iki? Nyine uri kumva nta kintu gikomeye wakoze? Nose nakoze iki ko nibye, ko nta kintu kibi nakoze wangiriye impuhwe? Urumva ari ibintu bisanzwe riri. Ni ibintu bisanzwe. Nose hari ikintu kidasanzwe naba nakoze ko nawe uhari, wenda ngo tuvuge ngo njyayo cyangwa turahura? Ke waretse kwisebya. Nyine ndimo ndakubaza, ibyo bintu uri kumva byoroshye? Nyine biroroshye. Uri kubifata nk'ibintu byoroshye, sibyo? Kuri wowe biroroshye ko ari wowe uri kubikora. Reka tuvuge noneho ko ari njye wabikoze, abaye ari njyewe se? Ahubwo se ikibi kiri he, ko ari amateka, ari ubuzima bwanjye nanyuzemo? Niyo mpamvu rero nawe nshaka kugenda, hanyuma ukagumana n'ayo mateka yawe. Wamara kumenya neza icyo ugomba gukora n'icyo ushaka mu buzima bwawe, uzambwira uti: "Keke, narahindutse, ubu noneho mfite gahunda." Naho muri aka kanya rwose ruga nanjye ubwa ntacyo mfite, nawe ubwawe sinkufite. Wese ndagufite ubu. Umunsi utamfite. Ni bya bindi ngo umutima wanjye ngo umubiri wanjye uba mu rugo ariko umutima wanjye ntuhaba, ukarara ahandi. Ubu se ndagufite? Ntabwo Keke, wowe uzi Uru se ni urugo? Ubu uru ni urugo? Uzi gupfusha umugore wangiza ukabura n'undi ushatse, gusobanura uzavuga ngo iki? Hanyuma se ngiye nkaba mbifitemo uruhe ruhare? Ni irihe kosa ngiye nkoze? Nose njye nakoze iki? N'ubu ntabwo urumva neza ikintu wakoze. Nta kosa njye Ntabwo urabyumva neza. Uwo mwanya rero niwo nshaka kuguhereza kugira ngo usigare ubanze wowe ubwawe utekereze, uvuge uti: "Ni ikihe kintu cyabaye muri uru rugo cyahindutse?" Basi. Numara kwitekerezaho ukumva neza icyo wakoze, uzampamagare tubiganireho, sibyo? Uzampamagare tubiganireho. Basi ntugende, mama bataraza. Njye se mama niwe waje kunkura aha ngaha, ko ari we wabahamagaye guta ibyo uri bubabwire? Njye nta gahunda mfitanye nabo, nta jambo, nta gahunda n'imwe mfitanye nabo. Ubwo wabahamagaye ubabwire ibyo wabashakiraga, ntabwo ari ngombwa ko bansanga aho. Iki se ko nuko umuntu Ruga, uzumva ngo mbabarira wahukanye rwose. kuko Ruga, nzabigenza mbabarira. gute? Ndarushye, ibi bintu sinabishobora, ubuzima sinabubamo. Karibu. Hano muraza. Muraho. Karagaba, ni amahoro? Ni amahoro. Mwapfuye bite? Amahoro. Meze neza. Muraho. Ni amahoro. Biraho. Keke, kutishimye bite? Abanyarwanda rero burya ko bitereye, umuntu uhura nawe yagize ikibazo akavuga ngo bitese, ngo amakuru ngo ni meza. Uko bigaragara urabona bano bantu ari amahoro. Njye ntabwo ari amahoro, ni niyo mpamvu ntabahamagaye. Keke, sinzi ikibazo afite, sinzi icyo yabaye rwose. Umuntu arifata ngo arashaka kuva mu rugo, ntitwatonganye, nta kosa namba mfite. Sinzi ikintu kigiye kumuvana hano. Navuze ngo rero ejo umugore atagenda. Yaje abantu babizi, nanahava abantu bazabimenye, bamenye n'ikimuvanye mu rugo. Nta kibazo pe, nta kubitwa, sinzi ikibazo gihari. Keke, watubwira impamvu? Watubwira impamvu ishobora kuba wafata umwanzuro wo guhita uza mu rugo? Urarushye. Abantu mwubatse ejo bundi? Twubatse ejo bundi ariko nararushye. Yego. Rugabo, usigaye dukubitira umukobwa se? Uramutoteza? Ndagapfa iki gihe pe, n'Imana irabireba. Dore nayo nguyu, aya maboko ya gusa umutima nawukurahe? None se ubwo aruhijwe n'iki? Ntabwo nanjye nyine mbizi. Reka tumwumve. Keke, umuntu w'umwana mu rushako aruha ate? Urambiwe n'iki? Kubaka urugo birakunaniye? Tubwire mwana. Genda usubira ibintu mumbaza nuko mubireba koko. Yemwe abahano. Mama Rugaba. Karame karame. Ni amahoro. Muraho neza. Yewe turaho. Yego. Mama Keke. Muraho. Muraho neza. Mukomere mukomere. Muraho neza. Yego yego. Keke. Mama Rugaba. Muraho neza. Urakoze. Yego mwana. Muraho, urakomeye iryiriya. Ni amahoro. Iri zuba sera. Yewe. Riratyaye ariko ni ukurirwanya. Ntabwo riturusha ubwenge. Igihe cyacyo. Yego. Natwe nuko rwose tumeze neza. Ariko nari nabimenye ko mwahageze, ubwo sinzi aho ngeze hariya bati ariko aba bantu barimo kwinjira kwa Rugaba. Habaye iki? Habaye iki? Abantu bashaka kwinjirira mu bandi, gusa ni ngombwa kumenya ibitujyana ahantu runaka. Abaturanyi bagira ingeso. Twigiriye mu bana bacu nta n'impamvu, kubera iki se bitabara anniversaire wundi twagize mwe muri twe? Si uko se bata. Ikibazo ahubwo ikibazo ndi kubona twebwe turi kwivugira nta n'umwe urimo guseka. Muri aba bana. Niko mbibona rero. Ko nyine navuga icyo kibazo gihari, na mama se ko nabimubwiye. Umuhungu wanjye yambwiriyemo ati mama ngwino wumve, ndabona umugore ashaka ngo guhambira ngo akagenda atakansiga. Ejo bundi se mwana wanjye. Nanjye ni Rugaba wamamagaye. Ngaho. Oya reka tuba mwanya tubwire. Ni ngaho ngaho bamwe. Keke, ufite ikibazo tubwire. Ese wabwiye ikibazo kiri hano? Ndirega icyo kibazo se ni ikihe koko? Ubu naba nabahamagaye nkaba nabivuze. Urimo kumbaza ubu nta nubwo mubibona koko? Nta kintu mubona muri uru rugo kitagenda neza. Ubu ngewe ni ngombwa ko nanabivugaho ibi bintu. Ndabona gusa ucecetse gusa nta kindi. Ubundi nari sanzwe nzi ko mumeranye neza. Mereza ziriya foto. Ntabwo ari wowe wenyine. Ahubwo byantunguye, niyo mpamvu ubona. Ahubwo ndumva bavuga iby'amafoto. Mwese ntibifotoranyije mu mako wabo, amafoto ntibifotoza mu bukwe. Amafoto yo singaye amafoto. Uyu muntu se ntabwo mumuzi? Turamuzi. Reka da. Yego umugore we ubona ni umukazana wanjye wa mbere. None se izi foto zikaba zikora iki muri iyi nzu? Okay, kuba zaba ziri mu nzu ubwo nta kintu bitwaye, zimanitse muri salo. None se amafoto atwaye iki? Ntabwo dusone ni iby'amafoto bishaka gutuma ugenda se cyangwa iby'amafoto byo tunabireka tubishyire ku ruhande. Izi foto zo nigeze gushaka kuzimanura, ibi bibazo ibindi urumva ifoto nazimanuye ko ngiye narazirebaga nyine nkumva ntabwo meze neza. Nabaye izi foto reka nzimanure mbe nzibitse, ariko reka iby'ifoto tubireke. Ngiye kuva nagera aha ngaha Rugaba ikintu cyose nkoze angereranya n'uyu mugore. Keke ibyo bintu wambaye ntabwo mbikunda, runaka yambaraga neza, uzagerageze urebe uburyo yambaraga wambare gutyo. Nateka ibiryo ibyo ntetse Hari ukuntu runaka yatekaga byararyohaga kurusha akantu kose nkoze ibintu. Isura yanjye yaragiye hajyamo undi muntu, bivuze ngo njye ahangaha ndi umuzimu. Ntabwo ngenda ndamenya icyo ndi cyo, niba ndi umuzimu, niba ndi igiki, simbizi. Akantu kose nkoze runaka, akantu kose nkoze runaka, wambaye nka runaka, uri ibi ngibi runaka kurusha ibi ngibi. Nakunda ukuntu yatekaga, nakunda ukuntu yavugaga, nakunda ukuntu yagendaga. Niba umuntu yubatse, niba koko ibyago byarabaye agapfusha uwo mugore, ese ni ngombwa ngo njye ahora ngereranya n'uwo muntu buri munsi, buri munsi, buri munsi? N'ibyo nkoze bitagenda neza, avuge ko hari uwundi wabikoraga neza, njyewe ntabikora neza? Ubwo se wowe wakubakira, ubwo se wakubaka iki se? Ubwo ni urugo se? Ibyo si bwo ni ibiki? Ntabwo byakunda rero, mbabarire kabisa. None se mwana we, ibyo uyu mukazana wanjye avuga ko mugereranya n'umukazana w'ubushize? Ngaho ndebe. Reka twumve niko bimeze ruga. Niba rwose reka nkubwire ruga, njye niba twarabanye icyo gikomere kitarashira, ukaba rwose wumva udashaka no kumwibagirwa, wari kubimbwira mbere, ukambwira uti bimeze gutyo, ukabimbwira. Njye ntabwo bizakunda. Ubu se uwo muntu afite urukundo? Ntarwo. Uruhe? Ntabwo narakoze ubukwe bungana kuriya nta rukundo mfite. Nyine bijya biza turi kuganira, ariko njyewe nkumva ni ibintu bisanzwe. Kuba navuga se ngo wenda yatekaga gutya na gutya, mba numva nyine ari ibiganiro. Ko wenda gato urumva ko ngo baricara bakaganira. Ati disi uzi ko uyu mwenda wasaga n'uwa kanaka, disi uzi ko yasaga ese n'ubu nawe yabaye umugore we, none ubu ni wo ko ari wowe ururimo. Njye ndumva bitakagombye kuba ibyakabatanyije mwana wanjye. Ahubwo se kari ikibazo wenda nabazaga Rugaba, ko Ruga ntabwo muri abakristo? Turi abakristo. Njyewe ibintu ngiye kukubwira wenda ni ibigendanye n'ijambo ry'Imana, kuko mwese nzi ko musenga. Matayo 7 umurongo wa 12 aravuga ngo icyo wifuza ko abandi bakugira nawe ujye ukibagirira. Dufate urugero nk'ubu ngubu Keke afashe nk'umu ex we akamuhoza mu matelefone ye, si urugero rwa hafi? Agahora areba ukuntu ameze n'iki, akavuga ati rero buriya n'uburyo wambara ngiye simba ushaka simba ushimye, sibyo? Cyangwa uburyo ugira mbese ibikorwa byawe agahora abishyira hasi. Ese wakwishima wowe ukurikije iryo jambo ry'Imana rivuga? Amafoto yose, amafoto yo. Mama Keke, Ndumva yatubwiraho buriya ku bigendanye n'amafoto. Hano duhari turi ababyeyi. Ariya mafoto dore yari imbere y'aya Keke. Keke ntabwo yagaragaraga. Kuvuga ngo yafashe amafoto y'umudamu we witabye Imana ayashyira imbere y'aya Keke. Bira ntabwo ari byo. Uko byagenda kose, kuba waratakaje umufasha wawe ntabwo wabihamagaye, nta n'uwabyifuje, na Keke ntibari baziranye, nawe ntiyabyifuzaga, yemwe natwe ntitwabyifuzaga. Ariko ni ikosa gufata umuntu wagiye ugatangira kumugarura, ni nk'inyuro. Ni inyuro nyine. Tubyita inyuro, umubwira ngo ntabwo wategaga nk'uriya. Keke ibyo avuga ndabiha agaciro 101%. Nawe ubaye we wumvishe urugero mama Keke atanze, aramutse afashe umu ex we akamushyira muri screen ya telefone ye, ukabibona rimwe kabiri gatatu, wowe wabyifatamo umuti? Twashwana. Agaho kari ku wundi mukagira gute? Karahandurika. Ibyo yakoze ntabwo ari byo, kandi ubyemere unamusaba imbabazi. Binagaragara ko ibintu wakoraga ntabwo wari ubizi. Abantu benshi, ingo nyinshi cyane cyane zikunze kugwa muri iyo mitego cyane. Ariko uyu mwana yarababaye bihagije. Wowe ushobora kumva ukora akantu gatoya ariko kararemereye, karamuremereye. Erega n'ubundi ngo hakosoka icyakoshejwe. Ubwo umuhungu wanjye arabyumvise, urumva ko yabikoze atabizi, ntabwo yari azi ko ari ukumukomeretsa. Gusa ndagushimira mwana wanjye ko wabashije kuduhamagara, aho ngaho arasobanukiwe. Ntabwo yumvaga ko iyo foto ayishyiraho, yafataga, reka Yafataga ifoto ye akayishyira imbere ya keke. Uko ziriya za keke ziri Zajyaga zipanze inyuma. zitya, noneho izuriya mukazana Mukazana wa mbere akaba arizo akabura ari ziza uwa mbere. kumugaragara. Ubwo noneho umwana wanjye arabyumvise. Ahubwo jye icyo nagusaba, yaragiye, ntabwo, yego, ntuzamwibagirwa. Ibyawe nawe ntitubizi ko uko mwaganiraga, uko mwasekanaga, niba bitarakuvamo birumvikana, Erega birashoboka. ntakiriho, ntakiriho. Nanjye nibyo Yaragiye. nishaka kumubwira. Erega ntakiriho, ntabwo tukubwiye ngo umwange. Ntiyanamwibagirwa. Ntuzanamwibagirwe. Ntabwo wamwibagirwa. Ariko ako kantu, umwana wanjye, kikuraho uyu nguyu, uyu rero nta cyizere yaguha, yaba yumva yuko atari kumwe n'umugabo. Hari impamvu wamuzanye, iyo niyo igomba guha agaciro kurusha ibyahise. Ibyahise ntabwo bigomba kuba amateka umwana wanjye ashobora guhuriramo nabyo, kuko ntabwo ari we wagize uruhare mu kugira ngo umugore wa mbere yitahire. Ikindi, keke nawe ntabwo nabura kukugarukaho, kuko burya ngo ukomye ingasire ukomye urusyo akoma n'ingasire. Nawe wagize ukwihangana gukeya, ntabwo wari guhita ufata umwanzuro. Yego birababaje, ariko ntabwo guhita ufata umwanzuro uvuga ngo ndagiye. Erega hano hanze barare, kandi urugo rwanyu ni urugo rwiza, ntacyo mubuze. Guhita ufata umwanzuro ukavuga ngo uragiye, burya uba wishyize hanze, sibyo? Ubundi kubana ni ukureba mu cyerekezo kimwe, ni ukwihangana no kwihanganirana, ni ugusabana imbabazi no kubabarirana, murabyumva? Ikindi ni ukuganira, communication. Communication iri hari biba ari byiza. Kandi noneho igitangaje nanone nanashimiye kuri keke ni uko azi kuvuga, ahise avuga ibyari bimurimo. Nk'ayo mafoto. Rwose muyatware pe, ntabwo bizongera. Aya mafoto ntabwo Oya. tuyatwara. Ntabwo tuyatwara. Oya, ntabwo niyashaka mu buzima. Oya. Oya, aho uratubeshyeye mwana wa. Oya, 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 wintenguha, wintenguha, ndakakubura, wintenguha. Ntabwo tuvuze ngo aya mafoto ngo ajugunywe mu musarane, ni ukuvuga ngo bika amafoto yawe. Icyo nasabaga, aya mafoto, keke genda uyabike. Izi ni souvenir, ni memories, sibyo? Genda uyabike, uyabike hano. Ubu urugo ni urwawe, hagume hano. Nawe ujye ushyira hano uvuga uti: "Okay, ibi yagezweho, yabaye umuntu wanjye." Ariko nibinashoboka bigumize mu mutima, sibyo? Reka banza akitubwireho. Nibyo. Ya, kitubwireho, keke. Ngewe ikintu nashakaga ni ukuntu ngereranya n'umuntu nyine buri gihe. Ntabwo nzongera. Ntabwo azabyongera. Ntabwo azabyongera, nawe ntiyumvije ko yabikoze atanabishaka, atanabigambiriye. Ruga, ngwino tuvugane. Oya, nibyo. Umva rero. Urumva? Ariko Ubundi umuntu ashobora kuba yaza, wowe ni umukazana wawe, rega nta kibazo. Ni umwana wanjye. Ni umwana wawe. Nawe Ariko umwana wanjye ntabwo agomba kubigwamo. Oya, byasobanutse. Mwana, ibyo Umva wakoze mwana ni wawe, ntabwo, oya, ntabwo umugabo wawe yabikoze agambiriye kukwirukana. Ndabeshya, mama keke? Ariko nawe yihagazeho nyine, urumva ko ahise abivuga, ikibazo gihise Mama, kivuga. Gihise kivuga. Kivuga. Umva uko kivuga ngo ni ngo yajyane. Oya, humura, ikibazo cyose uzajya ugira, urumva, ujye umpamagara, sibyo? Numara kumpamagara, nawe rugaba nawe umuhamagare, turi abakecuru bakuze, tukugire. Naho ubundi rwose. Yego. Oya. Nuko ubwo rero, erega burya nk'abagabo tuba dufite ibyo tugomba kuvugana nk'abagabo, tukagirana inama namwe nk'abadamu. Oya, murakoze. Oya, Natwe murakoze. muduhaye akanya. Gusa. Arabinyemere kandi bagomba museke, museke, muhoberane. Ahubwo bahoberane subiro. Nimuhoberane. Umva, niyo mutabitwereka uko muhoberana, ariko ni museke. Ahubwo se ubwo ntitwareka abana bagahoberana ra? Oya, umva, si ngombwa ko bahoberana nonaha. Ndabaje. Njye mumbabarire, mumbabarire. Aha yewe, reka tube tugiye ahubwo. Imana ibahe umugisha. Hanyuma bika aya mafoto. Nta kibazo, hafi Imana ishyiraho. Reka bafite ubwo bahoberanye, bafite uko bari bubigenze. Bafite. Tureke abana rero. Ruga, sawa. Ntabwo mbaherekeje. Nta Bye, kibazo, Feri. nta kibazo. Si wishimye? Ntabwo biraza. Keke, ndashaka akamwenya ariko. Sibyo, biraza gahoro, reka basigare Mukobwa baganira. wanjye, seka. Kubaka urugo ntabwo ari imikino, mukobwa wanjye. Imana ibubakire, bana banjye, ibahe kobwa, ibahe na hungu, ahubwo tuzagaruka ahangaha tuje kubahemba. Ariko si tuje ubundi. guhemba. Umva, mama Keke, Karame. dushyira imbere y'Imana ariko. Nabyo. Ni koko. Muhaguruke, muhaguruke, muri duhe Imana icyubahiro.